zaburi nshya. Yesu ashimwe. Dushimira Imana kuko iduhaye ubu buryo bwo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko mbere y'uko dutangira kuriganira, reka tubanze dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, umwana wawe Mwami n'umukiza wacu, tugushimiye ubuntu bwawe, imbabazi n'urukundo tugirira. Tugushimiye kuko waduhaye Kristo, umwana wawe w'ikinege agapfa ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranirwa kw'Imana. Ngushimiye umwanya mwiza uduhaye kumva ijambo ryawe. Ndisabe njyewe ubwanjye ndetse n'abo turi kumwe dufatanyije kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku bantu bose. Ndinginga kugira ngo umwuka wera tuyobore, utumurikishirize umucyo mu maso hawe, kandi nk'uko wayoboye abanditse ijambo ryawe mu myaka myinshi itambutse no mu bihe bitandukanye, abe ari nako natwe umwuka wawe wera tuyobora mu kuganira kuri iri jambo ryawe. Bari we uvugira muri njye ngo uhindukire igikoresho ubwire bwoko bwawe. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Amazina yanjye nitwa Sabyezu Pamphile, ndi umugabo, ndi umukristo, ndakijijwe. Uyu munsi numvishe nshaka ko tuganira ku ijambo rikomeye cyane mu mutima wanjye, numva rifite imbaraga. Umuntu ashobora kuriha inyito nyinshi, ariko njyewe mu mutima wanjye ndumva rivuga kurwanirira kwizera kwawe, cyangwa se kugira kwizera warwanira kugeza upfuye. Kwizera ni ijambo rinini, ariko mbere y'uko twinjira mu busobanuro bw'ijambo, reka dusome imirongo imwe n'imwe muri Bibiliya turi bwifashishe, nubwo ndi tuza kuyivuga tutayisomye. Turasoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice byaho 7, ndahera ku murongo wa 54. Nakabaye nsoma igice cya 7 cyose kuko kirimo inkuru iryoshye. Nakwifuriza kugira ngo uyisome mu gihe turi kugira kwizera, turi kwiga ku kwizera, gukura mu kwizera tukagira kwizera umuntu yapfira, kandi nicyo kigaragara ko wizera by'ukuri. Ibyakozwe n'intumwa ibice 7 umurongo wa 54, abanditse Bibiliya y'Ikinyarwanda bahashyize umutwe w'amagambo ngo bicisha Stefano amabuye. Ngo babyumve batyo bazabiranwa n'uburakari, bamuhekenyera amenyo, ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana, aravuga ati, dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Barasakuza cyane, biziba amatwi, bamubwirira icyarimwe, baramukurubana, bamuvana mu murwa, bamwicisha amabuye. Abagabo bamushinze bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwa Sawuli. Bakimutera amabuye, arambaza ati, Mwami Yesu, akira umwuka wanjye. Arapfukama avuga ijwi rirenga ati, Mwami, ntubabareho iki cyaha. Amaze kuvuga atyo arasinzira, nuko Sawuli nawe ashima ko yicwa. Imana itugire neza. Reka twihute tugere mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, duhere ku murongo wa 14, ariko byaba byiza nabwo usomye iki gice cya 10 cyose kugira ngo wumve impamvu duhereyemo hagati. Ni ukubera ko nshaka ko dusoma bikeya byagufasha gusigara mu mutwe, ariko byaba byiza kugira ngo ubyumve cyane ubisomye byose. Abaroma ibice 10 umurongo wa 14 haravuga ngo, ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Kandi bamwizera bate bataramwumva? Kandi bamwumva bate ari nta wababwirije? Kandi babwirizwa bate? Babwiriza bate batatumwe? Nk'uko byanditswe ngo, mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Icyakora abumviye ubwo butumwa bwiza si bose, kuko Yesaya yavuze ati, Mwami, ninde wizeye ubutumwa bwacu? Dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Ariko ndabaza nti, ntibumvise? Ye, rwose barumvise, ndetse ijwi ryabo ryasakaye mu isi yose, amagambo yabyo agera ku mpera y'isi.
reka twihute dusome no mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo. Ndasoma mpereye mu bice 10. Nakabaye mpera ku murongo wa 19, kuko abanditse bire Kinyarwanda bahindura bashyizemo uyu mutwe uvuga ngo kwihanangirizwa kumaramaza mu byo kwizera isezerano rishya. Ngewe rero ndumva nshaka guhera ku mirongo 32, ariko byambera byiza wowe nubona umwanya ukazasoma wenda uhereye ku murongo wa 19. Ariko mwibuke iminsi ya kera uburyo mwihanganiraga imibabaro y'intambara nyinshi mumaze kuvirwa n'umucyo, ubundi mugahinduka ibishungero, mugatukwa, mukababazwa, ubundi mugasangira imibabaro n'abagirirwa batyo, kuko mwababaranaga n'imbohe, mukemera munezerewe kunyagwa ibintu byanyu. Mumenye yuko mufite ibindi mwabikiwe biruta ibyo kuba byiza bizahoraho. Nuko rero ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye, kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwa ibyasezeranyijwe. Haracyasigaye igihe kigufi cyane, kandi uzaza ntazatinda, ariko umukiranutsi bangeza bishobora no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Tugere mu bice 11, urumva turimutseho gato. Dore ku murongo wa 1, kwizera no kumenya rwose ibyiringiro udashidikanya ko bitazaba, kandi ko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite. Tugeze ku murongo wa 13, abo bose bapfuye bakizeye batarahabwa ibyasezeranyijwe, ahubwo babiruraga biri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abakitse n'abimukira mu isi. Abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo. Iyo baba barakumuye, iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo, ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza, ari yo mu ijuru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko babiteguriye umudugudu. Tugere kuri 32. Mbese mvuge ikindi igihe cyandenga mvuze ibya Gideyoni n'ibya Baraki n'ibya Samusoni n'ibya Yefuta n'ibya Dawidi n'ibya Samweli n'iby'abahanuzi baheshejwe no kwizera, gutsinda abami no gukora ibyo gukiranuka no guhaga ibyasezeranyijwe no kuziba iminwa y'intare no kuzimya umuriro ugurumana cyane no gukira ubugi bw'inkota no gukurwa mu ntege nke bagahabwa imbaraga nyinshi no kuba intwari mu ntambara no kunesha ingabo z'abanyamahanga, abagore bagahabwa abo bapfushije bazutse, abandi bakicishwa inkota ntibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza, abandi bakageragereshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubohwa no gushyirwa mu nzu y'imbohe, bicishwaga amabuye, bagakerezwa inkerezo, bakageragezwa, bakicishwa inkota, bakazerera bambaye impu z'intama n'iz'ihene banyazwe byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi, yemwe n'isi ntari ikwiye ko bayibamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga. Abo bose nubwo bamaze guhamywa neza kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibarahabwa ibyasezeranyijwe, kuko Imana yatugambiriye kirushaho kuba cyiza, kugira ngo badatungana rwose tutari kumwe. Imana itugirire neza. Somye amagambo menshi, ariko nifuza ko tuganiraho muri uyu mwanya. Nakubwiye nti ndifuza ko iri jambo twariho umutwe uvuga ngo ukwiriye kugira kwizera warwanirira mpaka upfuye, aho kugira ngo kure. Duhereye aho twasomye bwa mbere muri iki gitabo nk'uko cyanditswe na Luka, acyandikira inshuti ye yitwaga Theophile, yamwandikiye kuri izi nkuru zabaye kuri Stefano. Benshi mu banyamateka bemeza ko Stefano ari umuntu wa mbere warenganirijwe ubutumwa bwiza, kandi ntabwo Stefano yishwe n'Abaroma, nta nubwo yishwe n'abantu b'abanyabyaha bo ku ruhande, ahubwo yishwe n'abakozi b'Imana. Kuko Yesu yari yageze abwira abigishwa be, arababwira ngo mu gihe kizaza bazabica bazi ko bari gukorera Imana. Stefano mu byaha yazize mu maso y'abamuregaga
kuko ubusanzwe si byari ibyaha cyangwa si ibyaha, nk'uko muzi ko Yesu yabambwe agapfa urupfu yapfuye abakristo tuzi, cyangwa se tugenda turushaho kumenya no gusobanukirwa uko iminsi igenda iza. Nta cyaha kimurega cyamuhamaga cyari gihari, ariko bari bamureze ni ikintu bateguye igihe kirekire kandi cyane, bakigana ubuhanga, kuko abamushinzaga ntabwo bari abantu boroshye, bari abatambyi. Abatambyi ni abantu nyacyubahiro, ni abantu bakomeye mu murimo w'Imana. Ntabwo umutambyi amugereranya n'umupasiteri muri kino gihe, rwose ntabwo bagereranywa. Abatambyi bari abantu bafite isumbwe rikomeye. Hanyuma abo nibo ba mbere. Aba kabiri ni abafarisayo n'abasadukayo n'abanditsi. Aba bantu bari abahanga cyane mu mategeko y'Imana, kuko amateka agaragaza ko bafite inkomoko kuri Ezira. Abenshi bari abantu ubuzima bwabo bwose bigaga amateka n'amategeko y'Imana. Uyu mutwe w'abafarisayo n'abasadukayo bari kimwe, ariko batandukanywa n'uburyo bafatamo ibintu. Bamwe bemeraga umuzuko w'abapfuye, abandi ntibawemere, bigatuma ako kantu bagatandukaniraho. Ariko ubundi ku rwego rw'amasomo cyangwa ku rwego rw'imyigire bari abahanga kimwe. Abanditsi ntabwo dukunda kubatekerezaho cyane. Bari abantu bafashe, reka mbyite Bibiliya kugira ngo byumvikane, bari bameze nk'abafashe Bibiliya bayifata mu mutwe, kuko bari barafashe amateka n'amategeko y'Imana yose, bo bari bayazi mu mutwe, noneho nibo bari basinzwe kuyandika. Icyo gihe nta printers na photocopies zabagaho, bivuze ngo bandikaga ibintu mu mizingo. Nta mpapuro icyo gihe zakoreshwaga, bakoreshaga ibintu byitwa papyrus, ni urufunzo babohaga cyangwa se uruhu, bakarutunganya neza ku buryo rwahinduka ikintu wandikaho kandi cyoroshye kukizinga no kuba wakibika. Bandikaga amateka n'amategeko y'Imana, kandi aya mategeko y'Imana ntago ari aya ngaya 10 tuvuga. Mu yandi magambo, isezerano rya kera ryose barifataga mu mutwe bakaryandika, barikura mu mutwe, buri wese akicara. Abo nibo banditsi. Urumva ko aba bantu nta kintu na kimwe wamubeshya. Reka mbivuge mu mvugo y'uyu munsi dukurikije ko Bibiliya yacu itondetse. Yarazi igitabo cy'Itangiriro kuva ku murongo wa mbere mu gice cya mbere, akakirangiza muri 50, agahera mu Kuva igice cya mbere, akarangiza igitabo cyo Kuva cyose akivana mu mutwe. Bivuze ngo wajyaga kuvuga ijambo arizi, azi naho ryanditse, kuko we nyine yarameze nk'ububiko bwa mudasobwa. Umutwe we yari yarawutunganyije ku buryo ibintu bifata mu mutwe muri bene ubwo buryo. Aba bantu rero bari bazi aya mateka n'amategeko y'Imana, no bazi no kwakurikiza. Urumva abatambyi n'abafarisayo n'abasadukayo icyo bakoraga, bafataga ibyo bintu nyine byagiye byandikwa n'abo banditsi, bo bagahora babyigisha abantu. Wari umurimo wabo. Bari abahanga rero cyane ku buryo kuremera Yesu ibyaha byaboroheye, ndetse bakabifatanya n'abaturage, bakabashyigikira nk'abatangabuhamya, kuko babizeraga nk'abakozi b'Imana bafite amateka n'amategeko byanditse, basigiwe n'Imana, bafite ibihamya. Ibyo rero bumvaga ibyo bakora byose ari umurimo w'Imana. Kwica Yesu bumvaga ari umurimo w'Imana, batazi ko ari Imana ubwayo bari kwica. Hanyuma Stefano yaje kubasobanurira ibyo bintu. Nusoma igice cya 7 twasomye, arabasobanurira amateka yose y'Imana, akayavana mu butayu. Bisere bava mu Egiputa mu butayu, akabibabwira ko Mose yari we gakiza k'Abisiraheli icyo gihe mu butayu, ariko akajya ababwira ngo nyuma yanjye Imana izabahagurukiza umuhanuzi umeze nkanjye muri mwebwe, abasobanurira Imana. Agera ku nzu Salomo yubatse, arayisobanura, barayumva, ariko bakayumva batabishaka, ko biravuga ngo bakiziba amatwi cyangwa bagapfuka amatwi.
kuko ibyo bintu bashaka kubyumva, icyo bashaka kwari ukumwica. Aza kugera ku hantu rero hakomeye na Yesu yavuzeho, abwira wa musamariyakazi bari bahuye ku iriba, arababwira ngo ntabwo Imana iba mu nzu zubatswe n'intoki z'abana b'abantu. Aya magambo Pawulo azi kuvuga ubwo yageraga mu Atenayi cyangwa mu Bugereki, nawe ageze muri uwo mujyi wa Atenayi cyangwa ubwo na Atene y'iki gihe, abaganirira, bamutumiye mu nzu yitwaga Areopago, abaganirira kuri iyo nyigisho y'inzaduka yaraje kubabwira. Nibwo babwira ijambo rivuga ngo ntabwo Imana iba mu nzu yubatswe n'intoki z'abana b'abantu, nta n'ubwo ikorerwa nk'igira iki kennye, ahubwo ishaka ko abantu bose bayimenya kandi bayibona, hari umuntu wese akayibona akabakabye. Stefano nawe rero ababwira ibintu bikomeye bitandukanye n'ibyo bari baramaze gushyiraho, kuko aba bantu bari abahanga, bari barize amateka n'amategeko y'Imana, barangije noneho bashyiraho n'imihango yabo, cyangwa biremera n'andi mategeko ku ruhande kugira ngo abafashe mu mirimo yabo ya buri munsi, aribyo Bibiliya yita imihango. Bagiye babishwanira na Yesu kenshi, babimuregesha abigishwa be, baravangwa abigishwa bawe ngo barya batajabitse. Yesu akababwira ati reka ntago ikinjira mu kanwa aricyo cyangiza, hangiza igiturutsemo. Donc hari imihango myinshi bari baragiye bashyiraho, ibyo twakwita discipline uyu munsi n'amadini atandukanye mu isara yigira, ndetse ugasanga amadiscipline y'amatorero niyo bafata nk'akomeye. Ndaguha urugero, umuntu ashobora, umusore n'umukobwa ashobora gusambana, bakaza bakajya gusaba imbabazi bakababarirwa, ariko iyo bamenye ko umukobwa yatwaye inda, nta mbabazi zitakaza agaciro, bahita babashyira hanze y'itorero. Ugahita wibaza se ikibazo ni uko icyaha no gusambana cyangwa icyaha no gutwara inda. Bivuze ko aho hantu haba hajemo ikibazo cy'uko imihango y'idini niyo ihawe agaciro kanini kuruta amategeko y'Imana, kuko icyaha cyo cyari gusamba, ntago cyari gutwara inda. Ariko niwatura ibyaha kuko utasamye inda kandi ukacyatura ntawe uguhase, ari we wizanye kuko wakiguyemo, barakubabarira. Ariko nibamenya ko watwaye inda, byari ibindi bintu, n'izindi ngero nyinshi. Stefano arababwira rero ngo ntabwo Imana iba muri runo rusengero, ahubwo igihe kirageze kugira ngo abantu bayisengere ahantu hose. Yashaka kuvuga ko bamaze guhabwa umwuka wera, kandi umwuka wera asengera muri bo. Ntabwo nshaka kwigisha kuri iyo doctrine cyane, ahubwo ndashaka kuvuga ngo Stefano arafite kwizera, yiteguye gupfira. Aba bantu batubanjirije bageraga kwizera gutuma bumva kuri bo gupfa ari inzira ya hafi ibageza ku ngororano basezeranyijwe, ndetse ibageza ku bihembo bakoreye igihe kirekire. Bamukangisha ukuntu bagiye kumwica kugira ngo yikange, agire ubwoba. Bibiliya tubwiye ngo none arushaho kuzura umwuka wera, abona Imana. Iri ni ishyano ryari rikomeye mu maso y'aba bantu yabwiraga, kuko ikintu batashakaga, ntibashakaga ko yatura kwizera kwe, ntabwo babishakaga. Harahita avuga ngo yo noneho mbonye ijuru rirafungutse. Icyo kintu kuri bo kuvuga ngo wowe Stefano tuzi, wowe ubonye Imana nkandi, uri muntu ki wabona Imana wowe? Havuga ati yo mbonye Imana, dore na Yesu nguri yaricaye. Twasomye ngo noneho bazabiranywa n'uburakari. Hari amagambo Bibiliya y'Ikinyarwanda ivuga rero umuntu ntayumve, kuzabiranywa n'uburakari ni igihe uba nta kindi kintu kibaho kibasha kuba cyaguhagarika kubera umujinya nawe ubwawe wahindutse umujinya. Baramukuru banamuvana mu murwa, bamujyana inyuma y'umurwa baramwica. Icyo gihe Pawulo, uyu wanditse ubutumwa bwiza twaje gusoma nyuma, nawe yari ahari. Icyo gihe yitwaga Sawuli, yari atarahindurirwa izina, nawe yari atarakizwa, yari ari umunyamategeko ukomeye cyane, warangije kaminuza, wari umuntu wubashywe muri icyo gihe, kubera ko ari we wari umukuru uhari ukomeye. Basa nka Bibiliya ivuga ngo bamusize imyenda ku birenge bye nk'ikimenyetso cy'uko niwe mukuru nyine, ni nkawe bahaye raporo y'uko urupfu rwa Stefano rugiye kugenda.
byari byoroshye cyane ko Stefano agira jijoma cyangwa imitekerereze ivuga iti ariko ubundi aba bantu bereka ko ntafashijwe cyane n'ibi bintu by'Imana bitamfasheho cyane, ko n'ubundi gukizwa ari mu mutima, agakiza kacu kaba mu mutima, mbese wavuga neza ibintu byabo nk'uko babishaka, buri ngahunga nkigenda nkaye mfashwa ndi mu cyumba cyangwa se ndi muri bene wacu b'abakristo tubyumva kimwe. Iki gihe ubukristo bwari butarabaho, ibyo twita ubukristo babafataga nk'ingirwa dini, icyo bita mu gifaransa secte. Twari utuntu twumba turi kuvuka gutyo, kari akumba bitaga abanyanazareti, bari abantu benshi baturutse i Nazareti, bavuga batanu b'i Nazareti nyine bakoza akantu k'agatsinda kabo kenda kumera nk'idini, kuko ntiryari idini ryari rizwi icyo gihe, ryari iry'abayuda n'amadini y'abagipagani. Hanyuma rero bo ntibitwaga idini kuko nta myizerere yindi idasanzwe bari bafite, kandi n'ubundi nabo nubwo bitwaga abanyanazareti cyangwa abanazareti bazaga guterana ku isi abato bagaterana n'abandi. Bari byoroshye. Twasomye muri urwandiko rwandikiwe Abaheburayo, nubwo ntawe hari ugaragara warwanditse nk'uko izindi zose tuba tuza bazanditse, ariko hari abo bagerageza kuzitsindirira. Bamwe bazutsindirira Paulo, abandi akarutsindirira Apollo, ariko abenshi ibitabo byinshi uzasanga babitsindirira Paulo. Avuga ku byitegererezo cyangwa kuba role model mu Cyongereza, abantu b'ibyitegererezo, abantu bo gufatiraho akarorero. Mu gice cya 11 yavuze amagambo akomeye twasomye. Yarabanje asobanura kwizera icyo ari cyo. Kwizera ni ukumenya, bivuze ngo kwizera birigwa. Paulo we yandikira Abaroma yaravuze ngo ese abantu bakwizera gute nta muntu wababwirije, nta muntu waje kubigisha? Mu yandi magambo, bivuze ngo kwizera kwacu kugenda gukura bitewe nuko tugenda twiga umwandi. N'ubundi uyu wanditse urwandiko rw'Abaheburayo mu bice 6 kuva ku murongo wa 1 n'uwa 2 nibwo yavuze, avuga ibintu by'ishingiro cyangwa urwego rwa mbere cyangwa icyiciro cya mbere. Yagaragaje ko ubukristo bugira ibyiciro bibiri cyane bikomeye. Agaragaza ku cyiciro cya mbere, reka tuhasome. Aravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kuba turetse, Abaheburayo 6:1, nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose. Bivuze ngo hari urwego rwa mbere dukwiriye kuvaho nyine tukajya ku rwego rwa kabiri. Twe kongera gushyiraho umunyane magambo, twe kuguma ku rwego rwa mbere cyangwa twe kongera kubaka urwego rwa mbere, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ariko kwihana imirimo ipfuye. Umva urwego rwa mbere nyine umukristo ageraho agitangira gukizwa, urwego aba ariho akaba akwiye kwemerwa nk'umukristo, no kwihana imirimo ipfuye, kwizera Imana. Kandi nuko nshaka kuvuga uko kwizera Imana ni iki? Ni ugusobanurirwa Imana, ugasobanurirwa nature ya, donc imiterere yayo, ugasobanurirwa imbaraga zayo, ugasobanukirwa ubuntu bwayo, ugasobanukirwa urukundo rwayo, ugasobanukirwa kandi n'umujinya wayo. Imana agiye kunda kubwira Abisiraheli cyane, ni ijambo rigaruka cyane mu matwi y'Abisiraheli inshuro nyinshi, rivuga ngo niwita ku mateka n'amategeko yanjye uzabeshwaho nabyo. Iyi Mana rero ifite amateka y'uburyo bubiri. Ifite amateka mu buryo bw'abakiranutsi, ikagira n'amateka mu buryo bw'abanyabyaha. Ifite ukuntu mbese amateka yayo mu bantu b'abakiranutsi arahari, arazwi ukuntu nyine ishaka ko abakiranutsi bagenda, kandi ikaba ifite n'amateka y'uburyo ibana n'abanyabyaha, uburyo ubuzima bw'Imana n'abanyabyaha bumera iyo bigenze. Imana bayo mujye muhora mwita kuri ibyo bintu. Abantu benshi dukunda kwigishwa imbabazi z'Imana, ariko tukirengagiza ikintu gikomeye. Imbabazi z'Imana zingana n'umujinya wayo. Iri reka ndisubiremo. Ngiye gukoresha ingero zumvikana mu Kinyarwanda. Niba Imana ifite imbabazi zingana n'ibiro 50, n'umujinya wayo ngana n'ibiro 50,
kubera iki? Imana iramutse igize umujinya w'ibiro 50 ukagira imbabazi z'ibiro 70 cyangwa 100 cyangwa 30 cyangwa ariko urumva biruta umujinya, byazarangira kubera imbabazi zayo nta muntu urimbutse, kubera ko nyine yazatwarwa n'imbabazi zayo abantu bose kabajyana mu ijuru. Ntabwo ibyo birare twigisha. Kandi iramutse ibaye ifite umujinya wa 60 ifite imbabazi za 50 abantu bose barimbuka. Urukundo rw'Imana, imbabazi z'Imana zingana n'umujinya wayo. Mu bintu uzajya utekereza. Niyo mpamvu hise iravuga ngo nshyize inzira ebyiri imbere nta ya gatatu ihaba. Niyo mpamvu yabwiye Rodokiya ngo Rodokiya ntubize ntushyushye urakaza uyaza. Ikintu cya gatatu nta kimana ishaka. Ishaka ngo badetermine mu gukiranuka ube na determine mu byaha. Nta bintu by'akazu yaze birimo hagati aho. Nicyo kintu ababera turi kwiga amateka yabo, turi kureba byitegerezo ku kwizera kwabo bari bafite kidasanzwe. Bari determine avuga ngo no, twebwe twizera Kristo wavutse akomoka mu rubyaro rwa Dawidi, wapfuye ku musaraba kabambwa agapfa akazuka mu bapfuye, ubu yicaye imbere y'Imana. Dufite ibihamya byinshi cyane ko Bibiliya ifite isezerano rishya rigaragaza abatemewe okirerwa n'iki kintu, abahamya b'ukuri b'ibintu babibonye barenga 552. Donc abantu barenga 552 bari bahari ibi bintu biba. Babonye Yesu apfa, babonye Yesu azuka, bamubonye amaze kuva mu mva agendana na bya myisi 40 mbere yuko asubira mu ijuru. Hari ibintu bihari bifatika abantu babonye, batubwira bakavuga ngo njyewe nari impari, ibi bintu narabibonye gutya na gutya. Aba bantu rero kwizera kwabo kwari kwarakuze gushingiye ku bintu bamenye. Kimwe mu bibazo bikomeye mu itorero uyu munsi abakristo dufite, ntabwo abakristo bacu bigeze bigishwa Imana, ahubwo bigishijwe amadini. Umuntu azi imihango yose y'idini uko ikurikirana, ariko ntazi imiterere y'Imana, ntazi kamere y'Imana, ntabwo azi imbabazi z'Imana ukuntu zingana, nta nubwo azi umujinya w'Imana ukuntu ungana, ntazi ubuntu bw'Imana. Ibyo ibintu azi bya mbere ni ibintu yigishijwe mu idini rye. Ariko reka mbabwire, nta dini Yesu yasize mu isi, ntaryo. Yesu nta dini yagiraga, nta niryo yasize. Byari binamworoheye kandi ibi bintu yarabizi. Uyu munsi yarazi ko tuzaba dufite intambara y'amadini. Uyu munsi umuntu mu idini runaka ntashaka ko kuvugana no muri indi dini, kuko abayashinze bari bafite impamvu zabateye kuyashinga. Ntabwo aya madini yashinzwe n'Imana. Oya rwose. Kuko ikikubera ko atari Imana yashinze, nuko umukozi w'Imana muri iri dini adahuza n'umukozi w'Imana wo muri iri. Bityo Yesu yaravuze ngo ntago ubwami bubiri bwarwana hagati yabwo ngo bibe bikiramye, bwahita busenyuka. Ibi ni bikwereka ko nyina aya madini yashinzwe ku mpamvu z'abantu, ntagashinzwe ku mpamvu z'Imana. Icyo bikora mu miterere y'Imana ndafashijwe. Ntabwo Imana ntigeze irema ikintu kibi, no. Imana yaremye ibintu byose ariko ntigeze irema ikibi. Ahubwo ikibi cyazanywe n'ingaruka z'amahitamo yacu, kuko twaremanywe guhitamo gusesubuye, tugahitamo kwemera kumvira Imana no kuyizera, cyangwa tugahitamo kutayumvira. Ayo mahitamo yacu rero niyo yazanye ikibi mu isi. Abantu benshi ntibazi impamvu dupfa. Twaremwe kugira ngo tujye turya ku giti cy'ubugingo hanyuma dukomeze tubeho. Ubwacyo muri cyo nyine nicyo gitanga ubugingo, icyo giti. Hanyuma umuntu akimara kugikurwaho nyine nta bugingo ari kwakira. Niho havuye gusaza, kuko igiti cyari kuturinda gusaza, cyari kuturinda kurwara, cyari kuturinda ikibi cyose mu mubiri, twagiciweho. Tukimara kugishibwaho rero umubiri wacu utangira noneho kugaragaza impamvu z'ubusaza nyine, utangira kurwara, utangira kuzana ibi bintu bibi byose. Ariko Imana ishimwe kuko izi kudukirisha n'ibibi byateguwe ikabidukirisha. Rero hari igihe abantu bashaka gupanga ikintu hari kibi,
ariko Imana ikakinyuzamo ubuntu bwayo bukakugeraho bukaguhindukira agakiza. Kandi cyari ikintu kibi. Tugiye dufite ubuhamya bwinshi bw'abantu bagiye bagambanirwa mu buzima busanzwe cyangwa batekerezwaho ikintu kibi, baba barozwe, baba bagize gute, hanyuma Imana igafata icyo kibi cyari cyateguwe, cyari cyabaye, ikakibyazamo icyiza kizanira uwo muntu agakiza. Nibi niko Imana ibigenza. Ishobora gukirisha umuntu kubwirizwa n'uwashinze idini ku mpamvu zitarizo. Ntabwo ndi kurwana n'abanyamadini kuko nanjye mfite idini mbarizwamo, ariko icyo nshaka kubabwira ni ukubabwira kwizera, ukamenya Imana byatuma upfa, ugapfa wiringiye. Ibi bintu byabaye ku basore b'Abayuda bari barajyanywe i Babuloni mu bunyage. Ntabwo ninjira muri aya mateka, ariko bababwiye ibintu byoroshye bagombaga gukora. Aka kandi ndashaka mugatekereza, i Babuloni hari haragiye Abayuda benshi kuko bagiye mu byiciro bitatu. Bambere bagiye muri 606, abandi haciye imyaka 9 baragenda, abandi haciye imyaka 12 nabo baragenda, ubwo bagiye inshuro 3. Ariko iki gihe Nebukadineza baza aremesha kino gishushanyo, babwiye abantu bose bati mwese muterane mujye muri kiriya kibaya, nimwumva ikondera rivuze mwuname. Ndashaka kwibaza kuri aka kantu tugatekerezeho. Mu Bayuda bose bagiye barengaga 100,000. Bari barimo amatambyi, bari barimo abantu b'abahanuzi, s'il vous plaît, abantu ba Yeremiya bari baragiye mu bunyage, na ba Ezekiyeli bari barajyanywe mu bunyage. Nubwo bose batagiye mu gace kamwe, kuko Nebukadineza bamwe yarafasha bazana mu murwa mukuru ari wo Babuloni, abandi bajyana mu yindi migi. Ariko aba bantu mu Bisirayeli bajyanywe cyangwa mu Bayuda bajyanywe, barimo abantu bakomeye, bari barimo abantu bavuye ibwami bakomeye, bari barimo abatambyi, kuko abagaragara bapfuye wenda na abatambyi bakuru bamwe. Ariko hari harimo abandi batambyi basigaye kandi benshi, hari harimo Abalewi benshi, hari harimo abanditsi benshi, hari harimo abantu bakomeye mu byiciro byose byari bisanzwe bihari mu gihugu cya Isiraheli cyangwa cya Yuda. Ariko nimutekereze ko Bibiliya ivuga ku bantu batatu gusa, ivuga kuri bano basore batatu. Nanone ninatubwire kuri Daniel, kuri no case yabaye ku gishushanyo, ntago Daniel Bibiliya imuvugaho. Ese mutekereza ko Daniel yapfukamye? Mutekereza ko Daniel yaratinyutse gupfukamira kiriya gishushanyo? Ariko noneho mutekereze ku bandi Bayuda benshi, hari ibintu birimo biteye ubwoba kuri iki gishushanyo, kuri ino event yabaye kuri kino gishushanyo. Nibi iri tanura ryenyegejwe 7 mu mateka ya Isiraheli, ni umubare wera, ni ikintu gikomeye. Ikintu kibayeho 7 kuri bo gifataga nk'ikirimo Imana, kuko ni umubare w'imirimo y'Imana, w'imikorere y'Imana, ni umubare wera. Mu yandi magambo, ibi bintu by'iri tanura babaye nk'abasa nk'ababitagatifuza. Reka tubivuga mu nyuvugo yoroshye kugira ngo bimvikane. Bisa nk'abo babaga atako bene data namwe ntumugakabye gukiranuka. None se kubwami gushyirwaho ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana, siko ijambo ry'Imana rivuga, mwagiye mukizwa makamenya ubwenge, mwubaha abami kuko badatwarira inkota ubusa, mwagiye mumenya ko nyine ari Imana yabahaye kugira ngo badutware. Erega kari munibuka karega tuza hano i Babuloni, Imana yaratubwiye mwagiye mumenya ubwenge. Imana yaratubwiye ko tuzamara imyaka 70 hano. Ubu none muhamaze imyaka ingana nibwo mutangiye gushaka kwikomeza gutyo, n'akazi kanyu barabica da. Ahubwo mukwiye kugira ubwenge nyine, yavuga mugapfukama, kuko nyine biravuga murakizwe mumenye ubwenge. Abantu bagerageje gushaka kubaha ibitekerezo bumva ko byabakiza, ariko aba basore batatu bakoze ikintu giteye ubwoba. Baramaramaza mu mitima yabo, baravuga ngo niyo yaba impamvu yo gupfa. Baravuga ngo turabibona ko itanura kuko ryagegejwe 7 nk'umubare wera. Turabibona ko ibintu bikozwe mu buryo bwenda kubwo gukiranuka, bwenda kububwera. Mwibuke ko Paulo abwiye Timoteyo ngo muri icyo gihe Satani azakora amayoberane menshi kugira ngo nibishoboka intore ziyobe. Donc ibintu azajya bikora mu buryo bwenda kwera, ubona ari umweru cyangwa ubone bikijijwe, ariko ri makana. Mu minsi ishize umuntu twaraganiriye ambwira akantu kankora ahantu nkagumana mu mutwe wanjye n'umanzari napfa nkigafite. Yampaye urugero
aravuga ngo umwana ukunda keke cyane gato, ntabwo ari zino keke zisanzwe kuko byose mbona benda kubyita kimwe, zino gato ziryoshye cyane kuko abana barazikunda kubera ukuntu ziryohereye, ngo umubyeyi yaramubwiye ati mwana wanjye dore nagukoreye keke kandi araryoshye, ngo namwe kuko niryoshye n'ibintu byose yari yayikoresheje, ngo umwana akibona nyine atangira kumva yishimye aryohewe no mu kanwa. Haravuga ariko mu bintu yayikoresheje nashyizemo n'umwanda mukeya. Yavuze umwanda ntatinyuka kuvuga kuri mikoro, ariko uyu mwanda w'abantu bata muri toilette, ngo ariko ngo nashyizemo dukeya. Umwana isesemi itimwica no mu maso, nyamara mbere bamubwire banamwereka keke n'ukuntu ayikunda yumvaga iryoshye cyane, ariko mwe ngo bashyizemo utwo tuntu isesemi itangira kuza mu maso. Rero ibi bintu, hari ibintu Satani akora rwose ubona biryohereye nka keke, ariko birimo utwo tuntu dukeya. Tujye dukunda kwitonda. Aba basore baricaye baraganira bati impambyere yose yatuma ubika umutwe ntuyikore. Umwami ntabwo ibyo yabyitayeho cyane, bavugije ikondera abantu bose barunama, abasore batatu basigira batunamye. Umwami araza arabaza ati ni iki kintu mwishingikiriza? Abagira inama, bigaragara ko nta mugambi mu bumwami yari afite wo kubica, ariko byari ibintu byapanzwe. Sinshaka kwinjira kuri icyo kintu kuko n'ubundi ibintu byose dukora cyangwa ibintu byose bituba Satani baripanze, twabyanga twabyemera, waba ubizi cyangwa utanabizi. Imana arabikubwiye cyangwa itaranabikubwiye. Hanyuma aba basore baramusubiza aramubwira ngo umva mwami Nebukadineza, ntabwo bishoboka rwose ko twakubarara kino gishushanyo. Imana twiringiye ifite imbaraga zo kudukiza. Iri tanura wankije bingana gutya, ariko ikindi kintu kwizera kwacu kutubwira ko naho Imana itaza kudukiza, kuko irabishobora ko itaza kudukiza kandi biri mu rukundo rwayo. Twego kwizera dufite ntabwo kutwemerera kuza kujya dupfukamira kino kintu. Nimutekereze ku bandi bayuda. Bandi bayuda barani babuze kubabwira ariko ni abakiranutsi mwenyine, iyo mujya kuba abakiranutsi igihugu cyanyu nikiba cyarasenyutse, bamwe baragumye Buyuda n'ubundi. Nimukigire beza. Mbese urucantege rwari rwinshi kuri aba bantu iyo tubisoma gutya, kuko Bibiliya ni igitabo gitangaje kivuga inkuru kizihinnye kandi zisobanutse. Ntabwo aba bantu babuze abantu bene wabo bajya mu matwi ngo babwire ati mwa busore mwe muracyari batoya, ntabwo muzi ibyo twabonye, ukuntu twavuye mu Yerusalemu mu murwa wacu, ntabwo muzi ukuntu urusengero rwasenyutse. Doko bagerageza kubereka ibintu babereka ko ari uko akiri bakira, ari amaraso ya gisore bagishyushye, ari abatera gukora ibintu biza gutyo. Ariko abandi bati oya, nubwo mwese mwapfukama mukaramya iki gishushanyo Nebukadineza yaremye, mukakikubita imbere ngo ni Imana, ntibishoboka ko twe tubikora, kandi nibishaka iwe gupfa turaza gupfa. Amaherezo mwese murayazi, abana gusoma Bibiliya ni inkuru izwi cyane mu bantu. Nawe kwese yabaye kuri Stefano. Dukwiriye kugira kwizera twapfira. Umuntu abantu benshi bafata nk'uwahanze cyangwa nk'uwaremye filozofi, yanze gupfa urupfu rwo ku musaraba, apfira ibintu yizera. Aravuga ati no, njyewe ndahitamo kwiyahura, ariko njye ntabwo ndi buhindura ibintu nizera. Aremerera apfa. Abantu bakurikira filozofi y'uyu munsi bamufata nk'ikintu kidasanzwe kuko ibintu yemeraga. Uyu munsi ntabwo bishoboka ko wabwira umuganga wize amashuri abanza n'ayisumba agashyiramo kaminuza icyiciro cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu agakora doctora, ngo nurangiza umubwire ngo ibintu yize imyaka yose yakoreye ubushakashatsi, ngo uyu munsi nabitesha agaciro ngo akubwire ngo ndabyemeye. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Byakugora cyane kubwira umuntu wize ibintu by'ubutabire
ukuntu uri buvangavanga ibintu wazi neza yakoze muri laboratoire ntibibe icyazi ko biri bubi, cyangwa ngo uyu munsi ngo yicare ngo abihinure. Kubera iki? Yafashe igihe gihagije arabyiga, yiga umwaka wa mbere ashyiraho wa kabiri, afata imyaka 5-10 ari byo bintu abamo akoramo ubushakashatsi. Ni nayo mpamvu nyine hari ibintu ushaka kubwira umuganga mukabipfa kumbwira ati muganga ngiye ndwaye inzoka, agata ati ninde wagupimye, kuko azi neza kugira ngo nyine kuba ngo ndakurya ntago ari ikibazo, ntago bivuze ko ari inzoka urwaye. Ariko ndatitira, umutwe urandya, ndahinda umuriro, ugatubwira muganga ngo ndwaye malaria, ninde wagupimye? Nicyo kibazo cya mbere muganga atakubaza, ninde wagupimye? Hanyuma se niba urwaye malaria nyine kuki utanayivuye, kuko wamaje kubyimenyera? Arakubwira no, nyubaha, reka nkora ibyo nsabwa, waho umbwira umutwe wawe watangiye ryari, urahinda umuriro gute se, agatagushyiramo igipimo. Ntabwo ibintu agendera ku bintu muganire gusa, no, aragupima agafata n'amaraso ngo areke ari malaria. Donc ibintu byose bibaye ibyo ngibyo twajya twivura. Ntabwo rero muganga urubuza kumenya ngo numva ameze gutya gusa, ntabwo ari bubyemere. Yizere ibintu bye byose akurikije uko yabyize, abyemera gutyo. Bityo niba utarize Imana ngo wiga amateka n'amategeko y'Imana, wiga ukuntu Imana iteye, ukuntu ibana n'abakiranutsi, wiga ukuntu Imana ihana inkozi z'ibibi, ititaye ko bahoze mu bukiranutsi bakagwa, ntabwo uzagera kwizera wabasha kurwanirira ngo upfe. Niyo mpamvu uyu munsi dufite abarokore benshi bafite kwizera kuri modere, kwimbera byombi. Yageze mu bantu bonye mukahinduka umunyamwuka, ariko yagera no mu banyamubiri nabwo akaba undi munyamubiri mubisi nk'abandi bose. Ariko nshuti y'Imana, ndakubwira ngo nutagira kwizera wapfira, kuko ibi bintu twizera ngo nabizinga Imana ni imwe, ngo Yesu arapfa yarazuka. Yakobo yaranditse aravuga ngo ibyo abadayimoni barabizi cyane, baranabikurusha, iyo babyibutse bahinda umushyitsi, ntaga kwano wakumva neza. Abadayimoni kwibuka ko Imana iriho ari imwe, yera ikiranuka yaremye ijuru n'isi, Yesu ko yapfuye akazuka, ibyo bintu kubyizera ibyo, ngo iyo babyibutse bahinda imishyitsi kubera ko bazi neza ko igihe cyabo kigiye kurangira. Urasabwa kugira kwizera kuruta uko abadayimoni. Kwizera kuvuga ngo ibintu namenye niyo byaba impamvu yo gupfa. Umusore cyangwa umukobwa, umugabo cyangwa umugore, ubushomeri buramurya, ubukene buramwataka, ariko akavuga ngo Mana nawe urabibona ku buzima bubaye, rihanganire nkore kino cyaha basi, reka nkore kano kantu ndengera. Ibi bintu bintera ubwoba. Ese mwene data, ukurikije ubuzima Paulo yabayemo, ugakurikiza uburyo Stefano yapfuye nk'uko tubisomye, ugakurikiza Petero, urumva muzicara mu ijuru rimwe? Mbwiza ukuri, fata ubuzima ubayeho. Nyine uri umukristo, ndabyemera, uri umukozi w'Imana pe, wahanura, wabwiriza abantu bagakizwa, waririmba marayika akamanuka, birashoboka. Ariko se ukurikije uburyo Petero yarikoreye, kuko tuzajya muri rimwe, kandi inzira ni imwe, ntabwo ari ebyiri, ni imwe twese ducamo. Hanyuma dufite ibyitegerezo by'aba bantu, urumva muzicarana? Kuko ntabwo inzira zabaye ebyiri, nibuze ngo tuve ngo wenda we waciye mu iburasirazuba, bari baraciye mu iburengerazuba. Ya ni imwe, kandi ibintu duhura nabyo ni bimwe n'ibyo bahuye nabyo. Nuko duhura nabyo wenda byahinduye imyenda. Ubu nkuyemo zino rinete nkambara agapfukamunwa, dushaka guhura nupfe kunyimenya, ariko tujuru ndi Pamphile. Ntabwo ngirwa Pamphile na zino rinete nambaye n'agapfukamunwa, oya. Inzira ducemo tujya mu ijuru rero, ibi yabarwanyaga nibyo biturwanya, nuko wenda byahinduye imyenda, ariko ibintu byo ni bimwe. Ugira kwizera wakwemera ugapfa wishwe n'inzara utagiye kwiba?
kuko niba kwizera kwa kutakubwira ngo emera inzara ikwice ariko ntiwibe, ntabwo uragira kwizera kuzagukiza, kuzakwicazanya na Yesu. Niba ufite kwizera kutakubuza kunyereza suri n'umutungo ukanyerera, ntabwo kuzakujyana mu ijuru. Niba udafite kwizera kukubwira kuvuga iby'Imana ikubwiye nk'uko ibikubwiye, ahubwo ukabigorora. Mu gihe cyashize Imana nambwiye ngo iyo igoroye ibintu umuntu akaza kubigorora bigoreka. Imana iri kuvuga ngo kino kintu ndakigoroye, warangiza ukajya kukigorora nawe uhita ukigoreka, kuko Imana yaragikoze ku buryo bugororotse, niyo yarize ubugororeke bwacyo. Hanyuma wenda wowe ukurikije uko wowe ugororotse cyangwa uwaramenye uhita ukigorora nk'uko washakaga, ariko meaning yacyo ku Mana irapfuye, irahindutse. Dugana ku musozo, ndashaka gusubiramo aya magambo nk'uko nayasomye. Abakristo benshi bakijwe bafite ishyaka ryinshi. Maze igihe kinini biganiraho n'abantu, kandi numva Imana nimfasha kampa uburyo nzabikoramo documentaire, ndetse nshaka kuzana byandikaho igitabo kuko binteye ubwoba. Mu myaka yatambutse habayeho ivugabutumwa, habayeho ububyutse bukomeye mu Rwanda. Nge niho nzi kuko sindarenga igihugu cy'u Rwanda, bavuga bigisha ubutumwa muri theology bita eschatology, ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo. Nivuga butumwa ritera abantu bubyutse kuko bakizwa bahunga. Icyo gihe bakizwa ari benshi kandi babahunga, mbese babumva nk'inyuma yabo hari guturagurika ibisasu, umuriro ugurumana bawubona. Iryo vuga butumwa rero niryo mu Kristo yabwirijwe, uyu dusoma mu gatabo k'umugenzi. Hanyuma abantu bakijwe icyo gihe bahunga, abenshi batekerezaga ko Kristo azaza ejo. Birangira imyaka 10 ishize, 15, 20, 30, 40 irashize, abenshi ntibarapfa, baracyariho uyu munsi, bakijwe muri icyo gihe cy'ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo, kuko butera ubwoba. Impanda yavuga isaha n'isaha, numva ndi kuvuga gutya mfite mikoro, ubu impanda ivuze mushaka kubona mikoro nyitaye hano hasi, mukabona n'agakote karasigenda agiye. Ariko Imana ishimwe ko impanda itaravuga, kuko mfite ibyiringiro ko nzayumva rwose, kandi niyo ntambara nkoramo mu buzima bwanjye bwa buri munsi, kugira ngo iyo mpanda izavuge, amatwi yanjye abashe kuyumva ntasigara. Abo bantu benshi bakijijwe bahunga, benshi barakubiswe. Njya ndibuka mama wacu, nari umwana naramubonye, ibindi yagiye abitubwira nyuma, yakijijwe bamukubita arara mu rutoki, adashobora kwinjira mu nzu kwa se. Mbese aba bantu ntabwo ndi kuvuga bo muri Bibiliya, ndi kuvuga mu Rwanda iwacu. Abarokore ba kera barahuritse. Njya ndibuka pasiteri yajyaga, hari umushumba, ntabwo namuvuga izina, ni umushumba wandeze cyane kandi n'ubu aracyari umubyeyi wanjye. Ni umwe mu bantu bareze Pamfili mu buryo bw'agakiza kugeza uyu munsi, kuko twabanye hafi imyaka 6, yani 6. Yajyaga atubwira ko hari umudugudu umwe yajyaga ajya kubwiriza, agahaguruka saa 9 za nijoro akahagera saa 3 n'igice. Uranyumvira ahantu ukuntu ari kure, yabaga afite igare. N'uyu munsi aracyariho. Hari abantu bakora Imana muri bene ubwo buryo. Hari abantu bakora Imana bakennye n'ibyo bari bafite bakemera bakabitanga, babiha abandi kubw'urukundo bakunze Imana. Hari abantu bemeye gukubitwa inkoni zitagira uko zingana. Hari abantu bemeye kurara hasi, kurara hanze, ndi kuvuga Abanyarwanda, Bakristo bo mu Rwanda. Hari abantu bemeye umubabaro mwinshi, ariko umva ukuntu Bibiliya yatubwiye. Ariko mwibuka iminsi ya kera, uburyo mwihanganiraga imibabaro y'intambara nyinshi mumaze kuvirwa n'umucyo, ubundi mugahinduka ibishungero, mugatuka, mukababazwa, ubundi mugasangira imibabaro n'abagirirwa batyo.
aya magambo nifuza ko umuntu wese murokore ayumva, kuko mwababaranaga n'imbohe mukemera munezerewe kunyagwa ibintu byanyu, mumenye yuko mufite ibindi mwabikiwe birusha ibyo kuba byiza. Ibi bintu byari ibyiringiro. Umuntu wamutwaraga ibintu, umuntu wamuhemukiraga agahita kwa ngo no, iwacu ntabwo ari hano. Hari uturimbo twinshi bajyaga baririmba, iyi si turimo none si yo y'iwacu, tuzimuka tujya iwacu mu ijuru. Hari utuntu twinshi tubereka rwose, twerekana ko aba bantu isi bari baramaze kuyisiga, ntibari bakifuza. Ndi kuvuga abanyarwanda, ntabwo ndi kuvuga bino byitegerezo byo muri Bibiliya. Aba bantu turabafite mu benshi, murimo n'abapasiteri bashaje, abandi n'abavuga ubutumwa, abandi n'abadiyakonikazi, barahari n'uyu munsi. Nuko rero ntimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano nyinshi. Ukuntu mwari mwarashize ubwoba, ukuntu mwari mumeze icyo gihe, uburyo mwari muteye ubwoba, mwibita. Benshi babiteshejwe nuko imyaka ibaye myinshi Yesu akaba ataje, bandi babiteshejwe n'amasezerano babonye. Ariko ntabwo Imana basezeranyije kuzaba abagore n'abagabo n'abana n'imodoka n'amazu n'imyambaro n'ibiryo. Ntabwo ari ibyo bintu mwaharaniraga, kuko na kera mwari mwarabitaye, na kera mwarabyangaga, na kera wemeraga kurara hanze kandi inzu zihari utazibuze. Kera wemeraga kwirirwa wirukanka ku musozi wambaye akenda kamwe, indi bayikwimye bangusohoye mu nzu. Ariko uyu munsi Imana iguha inzu yo kubamo ukaryama, nibwo yibagiwe. Kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwa ibyasezeranyije. Haracyasigara igihe gito, igihe kigufi cyane, kandi uzaza ntazatinda. Ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Ntabwo ubuzima ubayemo uyu munsi ariryo sezerano Imana yaragubwiye. Yagusezeranyije ubugingo buhoraho. Ibi yari biguhaye, ubu buzima bw'uyu munsi bwo kugira ngo uruhuke. Mukristo agiye agera ahantu ku misozi y'igikundiro, mu gihugu cya Emmanuel, yagiye agera ahantu mu gihugu cya Beura, yagiye agera ahantu henshi ho kugira ngo aruhuke, ariko urugendo rugikomeje. Waba wararuhiye iki wa munsi utabonye Yesu? Izuba ryakwishe, waba wararuhiye iki? Imvura yakunyagiye, waba wararuhiye iki? Ibyaha wirinze kugwamo kera, waba wararuhiye iki? Ntabwo Imana itisezerano, niko Petero yanditse. Ntabwo Yesu yatinze kuza, oya rwose. Nta nubwo atazaza, oya, Yesu azaza. Ahubwo yabikoze kugira ngo n'abandi bakizwe. Ikintu kibabaje ni ukubona Yesu asiga intama 99 akajya gushaka imwe yazimiye, wowe wasigaye muri za 99 agasanga wagiye. Ubwo Yesu ahora muri vaeve yajya gushaka we yazimiye, nuko wamutumye amera. Ariko twasomye amagambo akomeye, ngiye gusoma nsoza kuri iki kintu. Mbese mvuge kindi kigiye cyandenga, mvuze bya Gideyoni, mvuze bya Baraki, mvuze bya Samusoni, mvuze bya Yefta n'ibya David n'ibya Samweli, n'iby'ahantu zibaheshejwe no kwizera, gutsinda abami no gukora ibyo gukiranuka no guhabwa ibyasezeranyijwe, no kuziba iminwa y'intare, no kuzimya umuriro ugurumana cyane, no gukira ubugi bw'inkota, no gukurwa mu ntege nke bagahabwa imbaraga nyinshi, no kuba intwari mu ntambara, no kunesha ingabo z'abanyamahanga. Abagore bagahabwa abo bapfushije bazutse. Abandi bicishwaga inkota ntibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurutaho kuba kwiza, kandi bakageragereshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko, ndetse no kubohwa no gushinyagurirwa no gushyirwa mu nzu y'imbohe. Bicishwaga amabuye, bagakerezwa inkerezo, bakageragerezwa, bakicishwa inkota,
bakazerera bambaye impu z'intama n'iz'ihene, banyazwe byose bakababazwa bakagirirwa nabi, yemwe n'isi ntariko ko bayibamo, bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masega. Abo bose nubwo bamaze guhamwa neza no kwizera neza kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibarahabwa ibyasezeranijwe, kuko Imana yatugambiriye ikirushaho kuba cyiza, kugira ngo abo badatungana rwose tutari kumwe. Ibi ni ibyitegererezo by'abantu byabera dusomye muri Bibiliya, ni benshi, ntabwo twabivuga ngo bitirangire, ni benshi. Ni igicu, niko birivuga, ni igicu cy'abahamya baduhamiriza ko umuntu agira kwizera yemera gupfira. Pawulo yandikira Abaroma aravuze ngo ni iki kintu cyatandukanye n'urukundo rwa Kristo? Ni intambara, ni ukubabara, ni ubukene se, ni ubukire se, ni ibiriho se, ni ibizaza se, ni abamarayika se, ni abategetsi se, ni iki? Ni abantu bafite ubutware buhambaye se, ni abantu bafite ikigejuru se, ni abantu bafite ni iki? Iki kintu kirambabaza, kubona umuntu yibagirwa imvune zose yagize akazisira ibanga. Ndongera gukangura umutima wawe, nkangura n'uwanjye mu izina rya Yesu. Ibuka kwizera, wibuke n'imirimo myiza wakoze, hanyuma wongere usabe Imana iguhishurire Yesu, ugire kwizera witeguye gupfira. Kuko mu gihe cyose udafite uko kwizera, ni ukuri nta juru uzabona, ntaryo. Umuhanuzi umwe hano aravuga ngo mbese uko wirukanka n'amanyamaguru bakagusiga, hakaba haje abagendera ku mafarashi, bizagenda gute? Bizagenda gute? Ndakwinginga, reka dusenga Imana. Ariko kuza kwizera kwawe kandi ukurwanirire, uzabona byinshi wakora kugira ngo uhemukuramuke. Ariko aba bantu batubanjirije bose, Pawulo yari mu cyumba kimwe cy'amasengesho, umuhanuzi arasimbuka ati mwumva uko Uwiteka avuze, nyiri uyu mushumi bagiye kumuboha. Pawulo ahitagurwa batumva, umushumi n'uwanjye, usibye no kubohwa niteguye no gupfa, mfira ubutumwa bwiza kuko sindi buhagarika kubuvuga. Aba bantu benshi, impfu z'intumwa tujya tuzisoma mu bitabo byinshi bitandukanye, muri Bible commentary nyinshi, bakatwereka ukuntu abantu bagiye bapfa. Abo bantu bari boroshye, bari gukizwa n'akantu kamwe gusa, kwari kwihakana Yesu ku karubanda, ukabanga agakiza kaba mu mutima. Ariko yuko umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo koko yamfiriye ku musaraba ngo umutima n'umubiri bikizwe. Koko yamfiriye ku musaraba ngo umutima n'umubiri bikizwe. Aba bantu byari byoroshye guhita bagira ubwenge, akabata reka da ibyo bintu bya Yesu twabivuyemo. Twiga igitabo cy'amateka y'itorero, hari abantu koko bagiye bakoresha ino strategy, barangiza bagata bihakana Yesu, uwo munsi ntibapfe, ariko bakaba bagishaka gukizwa, bakazagaruka kwihana nyuma, bakagaruka mu itorero cyangwa bakagaruka gufatanya n'abantu, ariko babagaho mu buzima bubi. Ndetse abenshi n'ubu byarangiraga n'ubundi babivuyemo kubera kumva igisebo bateje. Ariko umva nkubwire, Yesu yaravuze ngo umuntu nyihakanira ko karubanda mu maso y'abantu benshi, nanjye nzamwihakana imbere ya Data. Umuntu nyine utampamya imbere y'abantu, kuko hari ahantu Yesu ashaka kumuhamya, hari ahantu Yesu ashaka kumuhamya imbere y'umuntu ukubona ugiye kwicwa n'inzara, akakubwira ati please twakora gutya akantu koroshye. Yesu akeneye kuvuga ngo oya, njyewe Yesu nizeye azampa ibiryo, kandi naho atabima ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo, nzarinda mpfa meze gutya.
nzapfuko. Abamarayika, abafite ubushobozi, abafite ubutware, abafite uburebure bw'ikijyepfo n'ikijyejuru, ugahagarara imbere bakababwira ngo hoya, ntabwo urukundo nakunzwe na Kristo naruguranwa no kugira ngo utanyicisha inkota yawe. Ndabizi ko udatwarira inkota ubusa, ariko niteguye gupfa mfira kwizera kwanjye. Mana, mu izina rya Yesu tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kumva ijambo ryawe. Ndagushimiye kuko uri umubibyi mwiza kandi imbuto yawe ntibora. Ndasenze kugira ngo imitima yacu ibe imbibe nziza, wabibamo imbuto yawe ikazagira umumaro muri uyu mwaka no mu myaka izaza. Kandi ndakwinginze ukangura abasinziriye, utarura abazimiye, ubasubize mu rwuri. Hari abantu mwari inshuti kera, uyu munsi utazi ahantu bari, barayembayembye, ariko bagaruza ubuntu bwawe n'urukundo, ubagarure mu rwuri. Ndakwinginze kandi iyi mbibe ariyo mitima yacu ujye uyuhira kugira ngo uru rubuto rutazahera mu butaka. Uzadukuriremo urwiri n'amahwa, kuko tuzi ko imbuto nziza yatewe hahandi yamizwe n'amahwa, kubera ko nyine hatabayeho kuyikurikirana muri ubwo buryo. Yesu, emera kutubera umubibyi, unatubere umubagazi, ujye uza kubibagara uko bwije n'uko bukeye. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen.